Haleluya, haleluya, Imana ishimwe by'uko urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Ndagusuhuje nkwifuriza umugisha w'Imana, ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, ndagusuhuje nkubwira ngo Kristo wabambwe uyu munsi akwiyereke kandi uyu munsi agaragare mu buzima bwawe, agaragare mu muryango wawe. Turi ku wa mbere itariki ni 27 ukwezi kwa n'ukwa kane umwaka ni 2026. Iyi ngiyo ni by'ukurabagirane y'uyu munsi. Imana ikuremere ikintu gishya muri iki cyumweru. Dutangiye icyumweru gishya. Iki cyumweru kikubera icyumweru kidasanzwe, ni icyumweru kirimo gusoza kwezi kwa kane ndetse hakaba harimo no kwinjira mu kwezi kwa gatanu. Imana y'amahoro igusoreze ukwezi kwa kane kandi kwinjize mu kwezi kwa gatanu, winjire muhinduriwe amateka kandi winjire muhinduriwe ubuzima, winjiremo ibyawe byari byarapfuye. Imana ibizure rwose kandi Imana izana ikimenyetso cy'ibyiza ku buzima bwawe. Imana ikwihishurire kandi kwigaragarize mu izina rya Yesu. By'ukurabagirane y'uyu munsi turasoma mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice byaho ni 5, turasoma n'umurongo waho wa 5. Haranditse ngo hariho umuntu wari ufite indwara yimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati databuja simfite umuntu njugunya mu kidendezi, iyo amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Imana y'amahoro ishimwe cyane, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ijambo ry'Imana ritweretse umuntu wari umaze igihe kinini, kuko yari amaze imyaka 38, umubiri umubabaza, yarivuje ntako atagize, yarazengurutse mu mavuriro yose ariko uburwayi bwanga gukira. Nawe unkurikiye aya masaha, hari uburwayi warwaye ugutindaho, hari uburwayi warwaye ubumaranye igihe, hari uburwayi warwaye warabwivuje, ntacyo utakoze, igishoboka waragikoze. Wagiye mu kwa muganga ndetse uranirwanirira, yewe ujya no mu bapfumu. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo dore igihe cyawe cyo gukira ni none. Izere Yesu urakira. Yesu amanuwe no kugukiza uburwayi bwose waba urwaye. Hari unkurikiye arwaye kanseri, hari unkurikiye arwaye diyabete, hari unkurikiye arwaye umutwe udakira, hari unkurikiye arwaye mu nda, nawe unkurikiye urwaye umugongo, nawe unkurikiye urwaye amaguru, nawe unkurikiye urwaye indwara zigiye zitandukanye. None aha ndagira ngo nkubwire ngo kwa muganga bananiwe, Yesu we ntabwo ajya ananirwa. Abaganga bajya bananirwa, abaganga bajya babura uko bagira, abaganga bajya babura uko babigenza, abaganga bajya babura uko babikora. Ariko none aha ndavugana nawe. Uwiteka Imana ishobora byose ni kuremera ikintu gishya. Uwiteka Imana ishobora byose je kuguhagurutsa rwose. Uyu muntu rero ngo wari umaze igihe kinini ari mu bibazo, ari mu ntambara. Nawe nk'uko umaze igihe kinini uri mu bibazo, nawe nk'uko umaze igihe kinini uri mu ntambara, maze igihe kinini uri mu makuba, maze igihe kinini uri mu bibazo by'ingutu. Kidendezi uriho ntabwo birashoboka yuko kitaba ari icy'uburwayi, ariko umaze igihe kinini uri ku kidendezi cy'amadeni, umaze igihe kinini uri ku kidendezi ukeneye kubona akazi, maze igihe kinini urugo rwawe ruhoramo intambara, ruhoramo intonganya, ruhoramo ibibazo bitajya bishira. Satani aguteza ibibazo impande zose,
Satani akakunaniza kandi akagutsikamira. Ariko uyu munsi nje kukubwira ngo Yesu arakubohora. Maze igihe kinini uri ku kidendezi utegereje gutabarwa, ufite igisuzuguriro cyo kwangwa n'abantu. Abantu barakuretse, abantu baragutaye, abantu barakujugunye, abantu bagukuyeho amaboko, abantu usigaye uri wenyine, usigaye ureba ukabona uri wenyine. Ariko nzanywe no kukubwira ngo humura, nzanywe no kukubwira ngo witinya, nzanywe no kukubwira ngo wigire ubwoba, ubwoba nibushire. Nzanywe no kukubwira ngo ubwoba nibushire. Yesu ngo amubonye, Yesu uyu munsi arakubonye. Hari Yesu wakubonye amenya ko umaze igihe kirekire. Hari Yesu wakubonye ngo amenya ko, ye haleluya, ngo yabonye uyu muntu ngo amenya ko amaze igihe kirekire. Yesu yamaze kumenya ko umaze igihe kirekire utegereje. Yesu yamaze kumenya ko umaze igihe kirekire urindiriye. Yesu yamaze kumenya ko umaze igihe kirekire abantu bakurwanya, bakunaniza, abantu bagutsikamira. Maze igihe kirekire barakwambuye ijambo, maze igihe kirekire barakujugunye, umaze igihe kirekire baragutaye. Ngo maze Yesu amubonye amenya ko amaze igihe kirekire. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo amaze igihe kirekire arwaye, ngo aramubaza ati mbese urashaka gukira? Yesu icyo gitondo arimo arakubaza ngo mbese urashaka gukira? Yesu arimo arakubohora, arakubaza ngo urashaka kubohoka? Yesu arimo arakubaza ngo mbese urashaka akazi? Ndagusaba subiza muri comment. Yesu arakubajije ngo mbese urashaka gukira? Umva mama, mbese urashaka kubohoka? Urashaka umugisha? Ese urashaka ubutabazi? Murwayi aramusubiza ngo databuja simfite umuntu. Umva nkubwire, hari igihe abantu iyo babaye mu bibazo igihe kinini, iyo Yesu aje nabwo batabimenya, bakenera babajugunya mu kidendezi. Umaze igihe kinini warashatse ukujugunya mu kidendezi uramubura, ariko ndagira ngo nkubwire iri jambo, iyo Yesu yaje ntibisaba ukujugunya mu kidendezi. Iyo Yesu yaje amateka arayahindura. Iyo Yesu yaje ubuzima arabuhindura. Iyo Yesu yaje imibereho arayihindura. Iyo Yesu yaje ahindura ibyanze guhinduka. Iyo Yesu yaje anyuranya ibihe. Iyo Yesu yaje, uyu murwayi aravuga ngo simfite umuntu unjugunya mu kidendezi. Ndagira ngo nkubwire none hani uyu munsi ntibisaba umuntu. Yesu yiziye ku buzima bwawe. Yesu yigereye mu rugo rwawe. Yesu yigereye muri business yawe. Yesu yigereye mu kazi kawe. Yesu ageze mu mirima yawe. Yongeyo yajyaga irumba. Yesu ageze mu matungo yawe. Iyo Yesu yahageze ntibisaba izindi protocol. Yesu arakubajije ngo mbese urashaka gukira? Nicyo arimo arakubaza. Yesu arimo arakubaza urashaka gukira? Ese urashaka kubohoka? Ese urashaka umugisha? Nicyo Yesu arimo arakubaza. Yesu iyo yahageze, uyu murwayi ngo maze urabona ngo haje abantu bafite Yesu yaje. Yesu arangije aramubwira ngo byuka, haleluya, wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya umuntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Haleluya. Uwo mwanya umuntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Uwo mwanya umuntu arakira. Haleluya. Uwo mwanya umuntu arakira. Umva, nonaha nawe akira gukira, nonaha nawe akira kubohoka. Ikorera uburiri bwawe wigendere. Nonaha akira guhindurirwa amateka, nonaha akira guhindurirwa ubuzima, nonaha akira guhindurirwa imibereho. Nonaha Yesu aravuze ngo ikorera uburiri bwawe wigendere. Mana ndagushima ko ubohoye abantu bawe. Hari abantu bari bamaze imyaka bakurindiriye, hari abari bamaze imyaka bagutegereje. Mana ndakwinginze, reka utegeke ku buzima bwabo. Tegeka bikorera uburiri bwabo bigendere. Uyu muntu wari urwaye yikorera uburiri bwe agende. Uyu wari umushomeri nawe yikorera uburiri bwe yigendere. Uyu nguyu wari ubuze uko agira nawe niyikorera uburiri bwe yigendere. Mana nyemerera ugere mu ngo z'abantu. Abamama bari baruhiye mu ngo zabo, abo nabo bikorera uburiri bwabo bigendere. Mana hari abashomera, abakene, abantu Satani yatwaje igitugu arabatsikamira cyane, arabananiza. Abo nabo Kristo reka bikorera uburiri bwabo bigendere. Urakoze Mana
ukoze ibikomeye, ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha, we wumvishije ubu buhanuzi, busheyaringa, bwoherereza abantu batanu, inshuti yawe, bwoherereza umuvandimwe, umuntu ukunda, bumwoherereze buno buhanuzi, bumwoherereze rwose abantu batanu, inshuti yawe, umuvandimwe, bwohereze buno buhanuzi, bumwoherereze rwose, nawe yakira igitangaza cy'Imana. Ukibumwoherereza, Imana iguha umugisha, ukibikora, wikorera uburiri bwawe wigendere. Niba utari wakora subscribe, ukora subscribe, yikore, ukiyikora umugisha w'Imana ukubeho. Kanda like, Imana y'amahoro iguhereza umugisha. Comment yawe nayo ni ingenzi, byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.